murakoze cyane abari ku byuma inyuma aho mwari mudushireho indirimbo nziza ivuga kuri pardon. Ntabwo nzi ko aho ngewe ndahagera iyo bigeze kuri Kizito Mihigo, ariko nsaba Imana ngo izanshoboze mpagere, kuko niba narabashije kubabarira abanyiciye umubyeyi nakundaga ndetse n'abandi bantu benshi cyane muri jenoside, nibaza yuko umunsi icumu byaranduwe mu Rwanda nzabasha no kubabarira abishe Kizito. Ariko kuri ubu ngubu iyo ndirimbo nyumva nk'indirimbo gusa ifite injyana nziza. Ubwo rero twagira ngo twisegure nanone ku bantu b'i Burayi, kuko amasaha aratugendanye. Niko bigenda iyo umuntu yibuka umuntu nka Kizito Mihigo, usanga tudashaka kurekura ijambo. Yvette Umuhire, uwo nawe ni umwana nduta, ariko nakwita urungano, akaba ari umubyeyi, akaba ari umuntu twahuriye muri Kizito. Ni inshuti nkunda cyane, imvugira igifaransa kimwe kiba cyarananiye. Ubwo nagira ngo nawe aduhe ubutumwa afite. Urakoze. Urakoze Mireille, sinzi nimba muri kunyumva neza. Okay, great. Murakoze cyane. No munsi mfite ubutumwa bwa Clarisse Mukundene Kayisire utashoboye kuboneka kugira ngo yifatanye natwe. Ndasoma ubutumwa bwe, ariko mbere na mbere narindi kugira ngo nshimire by'umwihariko abantu bateguye n'abagize kino gitekerezo cyo gutegura ino minsi 10 yo kwibuka Kizito. Byari bikenewe kandi ni ibintu twese bidufasha bitwubaka. Ndashimira na radio Iteme yashoboye kuduha no mwanya. Ni ibintu byiza cyane, nanjye nishimye, nahuye nahumviye ibintu byinshi cyane, nizemo ibintu byinshi cyane. Ndashimira cyane cyane vraiment le courage, sinzi ukuntu nabivuga ikinyarwanda cyanjye, mumbabarire ntabwo ari cyiza, ariko vraiment ndashimira le courage et le sacrifice abantu bari mu Rwanda bakora. Maître Ntaganda, Théo, Madame Rwigara, vraiment merci beaucoup et force à vous. Voilà, ngiye gutangira gusoma hommage ya Clarisse. Donc hommage à Kizito par Clarisse Mukundene Kayisire. Kizito, cela fait 1 an que tu nous as quittés. Tu es mort et en même temps, tu es plus vivant que jamais. Tu es partout dans notre vie. De ton vivant, on t'a ignoré. Mais maintenant, tu n'es plus parmi nous. Maintenant que tu n'es plus parmi nous, tu as ta revanche. Tu nous possèdes complètement. J'ai lu quelque part que la vie est comme un voyage en train. Merci à toi d'être monté dans le train de notre vie et d'y avoir déposé tant de leçons. C'est au moment de ta descente du train, quand tu es arrivé à destination, qu'on a su qui tu étais vraiment. Pardonne-nous, Kizito. Nous n'avons pas été à la hauteur. Je te cite dans l'une de tes chansons, Kuko twagiriwe urwango tuzaba abahamya b'urukundo. Ce qui veut dire, parce que nous avons subi la haine, nous serons les témoins de l'amour. Tu nous as tout dit, mais nous n'avons rien compris de ton message. Tu étais trop en avance sur ton époque. Tu étais un prophète, mais nul n'est prophète dans son pays. Après ta mort, j'ai cherché à comprendre quel homme tu étais réellement. Et c'est par le verset d'une de tes chansons que je t'ai compris. Je te cite encore une fois. Iyo myumvire yo gucungurwa niko kabando kanjye ku rugendo. Nayivomye mu kwemera mfitiye Yezu Kristo. Ubwo bukristo nibwo bwunganira ubunyarwanda. Urukundo rw'Imana nicyo cyanga y'ubuzima bwanjye. Urwo rukundo nicyo cyerekezo y'ubuzima bwanjye. Ici on remarque que toutes tes croyances venaient de la foi en ton Dieu et son Fils Jésus-Christ. Tu ne croyais pas seulement en Jésus-Christ, tu le vivais. Tu ne pouvais agir autrement. Tu ne pouvais agir.
Tu ne pouvais agir autrement car tu pratiquais l'amour universel comme lui. Il était impossible pour nous les Rwandais, de te comprendre, car notre amour est exclusif et à géométrie variable, tandis que le tien était toujours inclusif. Tu ne pouvais descendre à notre hauteur pour faciliter notre compréhension à ton égard. Ton âme avancée spirituellement ne redescend, car une âme avancée spirituellement ne redescend jamais au plus bas niveau. Au contraire, elle aide les autres âmes à s'élever pour atteindre les niveaux plus hauts. On lit dans la Bible qu'à chaque fois, Dieu a envoyé un prophète à son peuple quand ça allait mal. Et nos ancêtres l'ont très bien dit. Dieu a son domicile au Rwanda, réservé à son peuple meurtri, un prophète au moment où il en avait besoin. Il n'y a pas de hasard ici. Il t'avait fait naître au Rwanda, sur la terre sainte de Kibero, avec une mission à accomplir. Avec cette hécatombe qui a frappé notre pays et toutes les retombées, c'est exactement ton esprit et ta philosophie de paix et de réconciliation qu'il fallait pour panser les plaies. Comme tous les êtres exceptionnels qui ont existé, tu as accompli beaucoup en si peu de temps. Mais vu l'ampleur de la tâche, le Rwanda avait encore besoin de toi. Depuis que tu nous as quittés, Kizito, tout a changé. Il y a une lumière au bout du tunnel pour la création du Rwanda que tu as rêvé. Le pont est en train de se construire petit à petit entre les deux communautés. Les barrières sont en train de se briser, doucement, mais sûrement. Il y a toute une armée qui s'est donnée comme mission de perpétuer contre vents et marées ton héritage et ta philosophie de paix et d'amour universel. Avant de quitter ce monde, Jésus a dit « Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimés. » Et toi, tu nous as dit « Le message est plus important que le messager. » Ce message d'amour et de paix, nous te promettons de le porter partout. Nous serons les artisans de la paix et le Rwanda que tu as rêvé. Nous nous y engageons. Merci. urakoze cyane Yvette Umuhire ku ijambo watugejejeho ndetse n'ubutumwa umaze kudusomera bwa Ariane Mukunde ariko mu by'ukuri yitwa Clarisse Mukunde Kayisire. Ni hommage, tuzi ukuntu bita hommage mu Kinyarwanda, ariko ni hommage ikomeye cyane kuri Kizito. Numvise ngiye ngize ikiniga ndimo kubisoma uko amuvuze nyine uko biri. Urakoze cyane rero ku bwitange bwawe ubwo kuza kwifatanya natwe. Ubu rero dukomeje kuri gahunda n'amasaha arimo gukura, nagira ngo ntatinze nk'ijambo umudamu. Uyu munsi abadamu bitabira iki gikorwa cyane kandi babyitabiriye neza cyane, ndetse ahubwo si uku kwezi ntituzakwitirira uko abadamu b'abanyarwandakazi, dore ko na Idamange ariho yavuze ibyo benshi batinya. Undi mudamu rero duha ijambo ni umudamu wakunze umwimerere w'indirimbo za Kizito, cyane cyane ubutumwa burimo ubutumwa bujyanye no kubaka société humaine. Société humaine ubwo twakwita société irimo ubumuntu, nta macakubiri na make arimo, kandi harimo izo ndangagaciro z'urukundo, iz'imbabazi, iz'amahoro n'ubwiyunge nyabwo. Leontine Uwibambe, ntagutindiye naguha ijambo ukatubwira kuri Kizito. Murakoze. Murakoze Ashir, murakoze kumpa ijambo. Mbaje gusuhuza mwe mwese turi kumwe muri uyu mugoroba, muri uyu munsi twibuka umuvandimwe wacu, intwari y'u Rwanda, Mutagatifu Kizito Mihigo.
birangora hashize iminsi muri iki gihe muri uku kwezi kwa kabiri numva nsa n'uwahindutse ukuntu muri jyewe nkumva birangoye kumuvuga nkumva mfite ikintu kimeze nk'ikiniga iyo mbabaye ubusanzwe mfite mekanizme yo guhunga ikintu gishobora kumbabaza kugira ngo mbeho nk'uko bisanzwe ariko iyi gahunda yananiye kuyica ku ruhande iyi gahunda numvaga nabwo nta n'amahoro nagira nta n'ibyishimo nagira habuze umwaka kuri iyi tariki atari jye jyenyine igihugu n'isi yose twari twacitse umugongo twabuze icyo tuvuga twabuze icyo dukora turira ndabyibuka yari amarira gusa ahantu hose haba ari muri transport hakoma haba ari mu kazi haba ari mu rugo yari amarira aza gutyo ukibaza nkumva napfushije nk'igihande cy'ubuzima bwanjye cyangwa se ni un petit frère wapfuye ntabwo nabasha kuvuga ukuntu uwo mubabaro wanganaga nyamara Kizito kumumenya nta bucuti bwihariye navuga ngo nagiranye nawe gusa muzi ahagana mu mwaka w'ibihumbi 2000 gutyo muri korali yaririmbaga muri korali ya Kigali nanjye ndirimba mu yindi korali yaririmbiraga kuri Cathedral ntabwo twari muri korali zimwe ariko twajyaga duhurira nko muri concert zahuje amakorali gutyo nyuma rero kuza i Burayi gukomeza amashuri ye urumva ntabwo twongeye guhura muri iyo gahunda yo kuririmba noneho nanjye aho ngereye ino nsanga nawe ari muri gahunda yo kwisubira mu Rwanda mu by'ukuri ibyago yagiye agira yatangiye kubigira ndino ariko tugira ahura na ziriya ngorane zose byarambabaje byaratubabaje twese kugeza afunguwe twumva jyewe kuri njye numvaga nduhutse ari nk'ikintu nduhutse atangira gukomeza kwinjira mu buzima busanzwe ukabona biragenda neza ariko mu by'ukuri ntabwo twari tuzi ubuzima n'umusaraba ariho abamo nk'uko Professor Basabose yigeze kubidusobanurira neza ngo twongere tubicengerwe n'ubwo buzima bwose yabayemo bwo gutotezwa imyaka myinshi acecetse kugeza ku rupfu rwe mu by'ukuri nyamara kandi njyewe namubonagamo icyizere ku gihugu cyacu namubonagamo ishami rishibutse nyuma y'urupfu rwa Rugamba Sipiriyani nabonaga ari inshumbusho Imana iduhaye nkunda kuririmba ariko kandi ngakunda injyana umwimerere w'indirimbo za Kizito cyane ariko noneho nkakunda n'indirimbo ze zijyanye n'ukwemera kuko nanjye ndemera duhuje ukwemera rero adukuwemo muri buriya buryo inshuro nyinshi les injustices zose umuntu agenda abona ugaceceka kubera ko niko twarezwe ariko noneho twabonye n'ibyago birenze ukwemera rimwe na rimwe ukabura icyo uvuga hagezeho ndavuga nti ntabwo urupfu rwa Kizito rugomba kugenda gutyo tugomba gusigasira umurage we tugomba gusigasira umurage we mu butumwa bwe yaririmbye usibye injyana nziza gusa kuko injyana yo ntacyo wayivuga wamwumva ugasubira ukongera ugasubira amagambo meza yaba ari indirimbo ziririmbye mu Kinyarwanda ziririmbye neza mu magambo mu Kinyarwanda cyiza ariko burya ngo akuzuye umutima niko
gasesekara ku munwa yaririmbye imbabazi yaririmbye amahoro yaririmbye urukundo yaririmbye ubwiyunge yewe ugiye mu ndirimbo ye y'inuma ukajya muri arc-en-ciel igisobanuro cy'urupfu iteme usibye ko iteme ryo rikubiyemo ubutumwa bwe bwose bugaruka mu ndirimbo zose zitandukanye yagiye aririmba nizo valeurs aririmba imbabazi amahoro urukundo ubwiyunge nibyo bigize umuntu yewe mvuze nko ku mbabazi n'urugero hari indirimbo Vive le pardon twahoze tuyumva mu kanya hari agace kanshimisha cyane kantera kuzirikana cyane kubabarira si ukwibagirwa amateka yacu ahubwo ni ukwitsinda ni ugutsinda kamere yacu kubabarira ni ugukunda umuntu uko ari kuko ari umunyantege nke twese turi abanyantege nke none se utababarira wabasha wavuga ko ukunda ese utababarira wabasha kwiyunga n'uwakubabaje ese utababarira wagira amahoro y'umutima ese ubwo wavuga ko uri umuntu nyabaki ubabarira utababarira nako hari indirimbo ye yamubereye n'impamvu y'uyu musaraba wose wamugejeje ku rupfu igisobanuro cy'urupfu hari ahantu aririmba ati ndi umunyarwanda ijya ibanzirizwa na ndi umuntu ese ubu wajyaho ukavuga ko ufite ishema ry'ubunyarwanda ushyigikira ko umuntu mugenzi wawe aburirwa irengero yaburirwa irengero se ukumva ntufite nta nubwo ufite izo nshingano zo kumutabariza ese ubwo wakumva ufite ishema ry'ubunyarwanda uha akato mugenzi wawe uri mu bigeragezo uri utotezwa ese ishema ry'ubunyarwanda ryaba rishingiye kuki njyewe nakwihitiramo ishema ry'ubumuntu ni nabyo yaririmbye uko afite ishema ry'ubumuntu ubumuntu bivuge imbabazi bivuga urukundo bivuga impuhwe bivuga amahoro bivuga ukwiyunga nyabyo kuri uyu munsi biragoye twifuzaga ko nzi ko buri wese hano n'abandi bose bibuka Kizito babamukunda twese twifuzaga ko aba akiri kumwe natwe dore ko yari akiri muto kandi afite nawe imishinga proje y'ubuzima nk'uko natwe tubufite ariko nta gitungura imana yahisemo ko bigenda gutyo dore rero ikishobora kuduhoza ubwe araririmba ati ubuzima ntabwo bwivuganwa n'urupfu kuko ubuzima ntabwo bwivuganwa n'urupfu niyo mpamvu Kizito akiriho ari muri twe uwica umubiri ntabwo yica roho nzi neza ko roho ya Kizito iriho irakora iri muri twe kandi izi ndangagaciro ziwe nizo turimo kandi tugomba kuziharanira uko byagenda kose aka gatara yacanye ntikazazima kandi niko kazarokora u Rwanda n'abanyarwanda hari umuvandimwe yabivuze kare akavuga ati igisubizo burya kwambura ubuzima umuntu ntabwo ubundi nta nubwo tubifitiye uburenganzira nta utanga ubuzima ngo kuko utabutanga nta nubwo ushobora kubwambura kuko no kubwiyambura ubwawe kirazira
rero niyo wabitekereza ko kwambura umuntu ubuzima bigusubiriza ibibazo, oya ntabwo bishoboka. Urugero ni muri uku kwezi kwa kabiri mwabonye umudamu mwahozemo muvugaho wahagurutse, ubye mu byo yivugiye aravuga ati maze kubona urupfu rwa Kizito naravuze ngo ngiye gukora, nanjye ngiye kugira icyo nkora. None se bizahora gutyo se? Reba nawe Karuvariyo yiwe yayitangiye, ariko ntabwo ari igisubizo na busa. Nta wambura ubuzima uwo atabuhaye, ariko kandi bahore bazirikana, natwe duhore tuzirikana ubuzima ntabwo bwivuganwa n'urupfu, oya kirazira. Hari zaburi twajyaga turirimba ariko nuko ntayiheruka, ariko harimo umurongo uvuga ngo oya nta n'umwe mu bakwiringira uzakorwa n'isoni, ahubwo abazakorwa n'ikimwaro ni abaguhemukaho nta mpamvu. Pasiteri nawe hari ivanjiri yadusangije kandi nayizirikanye, uhoraho agororera abeza naho ababi abahindira kure. Hahirwa abakurikiza amategeko ye. Kizito mu by'ukuri ari mu bahire, ari mu bahire byanze bikunze, ndabihamya. Nubwo atari we utanga uwo mwanya, ariko yarabiharaniye nkurikije uko tumuzi, nkurikije n'ubuhamya turiho tumuvugaho, nkurikije kandi na nyuma y'urupfu rwe ukuntu hariho habaho hari intambwe iri biterwa y'ukuntu umuntu ashobora gutekereza uburenganzira bwe no kubuharanira, ariko cyane cyane uburenganzira bwo kubaho, uburenganzira bwo kuvuga icyo umuntu atekereza. Ubwo ni uburenganzira kamere, ubwo ni uburenganzira umuntu avukana, ni uburenganzira utamburwa n'umuntu uwo ari we wese. Ibyo bye mbona iyo mbuto yashibutse mu ishavu rya Kizito, tuzahora tumuzirikana. Rero muri uko kumuzirikana duharanire kubaka izi ndangagaciro ze, nizo zizaduha sosiyete nyarwanda ishyize hamwe, yiyunze, itanga amahoro kandi ifite ubumwe. Rero ndumva naba mpiniye ahangaha, dore ko ntangiye kuvuga, nkomeje kuvuga sinabura ibyo mvuga, ariko ibyo ari byo byose ndaharira ijambo n'abandi kuko umwanya atari munini cyane. Ngarutse ku kajambo kamwe gusa kari mu ndirimbo ya Kizito nkunda nayo, ngo muntu ukunda hanika kandi uwongere uhanike wamamaze, kuko Nyirimbabazi zuzuye yarazitwanduje. Twese tuba abanyambabazi, turangwe n'urukundo, impuhwe n'amahoro. Ubumuntu buhore buturanga aho turi hose. Sinarangiza kandi ntavuze ko muri uyu mwanya nzirikana umubyeyi wa Kizito, mama we. Ndazirikana cyane abavandimwe be, ndazirikana n'abandi bose bo mu muryango we bariho bamwibuka kuri uyu munsi. Ariko mutekereze umubyeyi n'intimba yo kubura umwana we, upfakazwa n'interahamwe, ugahekurwa n'uwavuze ko yaje kukurokora, biragatsinda. Ngaho murakoze. Ashira nkugaruriye ijambo. Murakoze cyane Leontine kuri ubu butumwa bwiza cyane burimo ukuntu inyigisho za Kizito zagucengeye
wagize uti Kizito ni umuhire, nibyo koko ni umuhire, kandi ndibwira ko aho hari abona neza ko ibyo yadusigiye bitarimo gupfa ubusa.